Ese RMC ntigeza amahirwe ntibakwihakane. Aha, iyo miryango yanyu se nayo ubwo se nabyo birasaba itegeko nshinga. Kugira ngo ALG ikore neza, RMC ikore neza, ifasha abanyamakuru, ibarengere, mushire hamwe, mufashanye, muteze imbere umwuga, mudefande, birasaba ngo ujye gukomanga kwa ministeri. Urukingi rero rujyanye n'amafaranga no kubaho. Ruracumbagira. Ntabwo waba ucumbagira ushonje, uri umunyamakuru ushonje, ngo utangire no kubaza ibibazo bifatika. Hari n'ikibazo cya politike mukoreramo, aho abanyapolitike bajya ujyanira mikoro ukamubwira akakubwira ibitagenda ni bangahe. So gutekereza ko itangazamakuru ari ikintu gitiriritse ashobora kuba atazi ibyo avuga. Leta se niyo igomba guhitamo uwo bahatana. Aha, Leta ikomoka mu baturage. Nabo bahatana bari mu baki? Ntabwo ari Leta rero ihitamo cyangwa ikabyemera cyangwa ntibyemere. Iyo ngiyo ibikora gutyo iba ari Iy'Igitugu. Kambanze tubanze tunamenye iyo tuvuga kubahiriza itegeko nshinga tuba tuvuga nde. Kubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko babishyira mu bikorwa ni Leta executive. Iyo bitagenze gutyo undi utuma byubahirizwa n'inkiko. Birashoboka yuko yenda aho ngaho hari ikibazo. Ariko njyewe ahanini mwitangazamakuru kuko maze gukora ubushakashatsi kuko nabiriya niriya media barometer biriya bushakashatsi bikorwa na RGB najyaga mbukora hariho nubwo tugeze gukorana na Pax Press ibintu bijyanye n'ukuntu nibitangazamakuru rikurikirana politique policies za Leta bakabyitaho usanga ikibazo ahanini ntabwo gikomoka yuko nta mategeko abarengera cyangwa ukwashyirwa mu bikorwa ahubwo ikibazo ahanini kiri ku isoko. Mbwira wo Umubavu televiziyo yanyu mufite abamamazi wanyu bangahe muri isoko ry'u Rwanda? Nta n'umwe. Aha niba ari nta n'umwe subwurya iki abanyamakuru bishyute. Ubwo se bya bintu banditse rya tegeko rya yangingo nziza iri mu itegeko nshinga ingingo ya 34 uzayishyira gute mu bikorwa usronje? Niba ugera ku isoko ukabura wamamazi wawe ntabwo wambwira ngo uzabajyanira itegeko nshinga uvuge ngo reba itegeko nshinga uguhaye uburenganzira ariko se mu kigo cyanjye naho waza ukambwira ngo wamamazi wanjye umbwira itegeko nshinga. Ubu se iriya miryango yanyu asosiyasiyo y'abanyamakuru aherije ko numva ihari ese wowe iyo mufite ibibazo ibafasha gute? Iyo hari umunyamakuru wafashwe ni bangahe ifasha ikazi kureberera niki? Ese RMC ntigeze amahirwe ntibakwihakane. Aha, iyo miryango yanyu se nayo ubwo se nabyo birasaba itegeko nshinga kugira ngo ALG ikore neza, RMC ikore neza, ifasha abanyamakuru, ibarengere, mushire hamwe, mufashanye, muteze imbere umwuga, mudefande, birasaba ngo ujye gukomanga kwa ministeri. No, ahubwo mwega abanyamakuru murafashanye, murakundana, mukunda umwuga, ugize ibibazo muramufasha. Hanyuma se ugiye kureba kubijyanye n'umuco, umuco nyarwanda. Iyo utanze ibitekerezo bitandukanye n'ibyanjye ngufata nk'umwanzi cyangwa nemera yuko nawe utanze ibitekerezo niba ntandukanyije nawe simbigira ikibazo. So ntabwo ari ibintu rero by'amategeko gusa, ni ibintu bishingiye no kuzindi erema, izindi nkingi zituma ubuzima bushoboka. Urukingi rero rujyanye n'amafaranga no kubaho ruracumbagira. Ntabwo waba ucumbagira ushonje, uri umunyamakuru ushonje, ngo utangire no kubaza ibibazo bifatika. Ariko wari inzara yari yakuryaho, umunyamakuru ushonje agatangira kubaza ibibazo abakora vuba vuba ngo yitahe. So hari ikibazo rero cy'ubukene, hari ikibazo kijyanye n'inzego zanyu z'itangazamakuru zidafashanya, badashyira hamwe.
hari n'ikibazo cya politike mukoreramo aho abanyapolitike bajya ujyanira mikoro ukamubwira akakubwira ibitagenda ni bangahe kuko nabonye mu Rwanda ntabwo hari amashyaka ngira ngo 11 n'imwe zemewe ubajyanira mikoro simbizi ubwo wambwira societe civile ubajyanira mikoro ubu ngubu kuko ababwiye uti ibibazo bya covid ugasanga bakakubwira bati rwose ibiri byo bitagenda byagira simbizi ubwo wambwira udukurikiye ari umuyobozi ugiye kumubwira itangazamakuru no gukorana naryo nk'umwarimu muri kaminuza wari mubwira gute kuko hari abenshi bavuga ko abayobozi kuba bitagenda neza hanini biterwa n'ubumenyi buke bafite ku itangazamakuru no kuryishisha no kumva ko atari faculty nk'izindi ngo umve ko ari ikintu cy'umwuga gifite etike za zigenga donc bakarifata nk'abantu nk'ibintu biciriritse biraho ngaho kandi wowe uraryigisha urarisobanukiwe uranarikoramo ndabishyira mu igisubizo ndagishyira mu bice bine icyambere iyo ugiye kureba amateka y'imiyobore demokarasi irambye iterambere rirambye amahoro arambye ntaho biragera ngo bize ntatangazamakuru ryigenga umuturage atishyira ngo yizane umuturage atabaza ubuyobozi ibikorwa uko bikorwa ngo agaragaze n'ibitagenda ntabwo dushobora kumenya ibikorwa wari wabona akankubaze wari wabona umuntu ujya kurya ruswa akabahamagara agahamagaza inama y'abanyamakuru atejo muzaze saa 3 z'ijoro haruzaza kunsura wanye ndiye ruswa kuri uyu muhanda nshinzwe ntware 20% no itangazamakuru nigenda rigacukumba rigacukumbura ibidakorwa neza abakoresha nabi intuza zabo sicyo rero nabwira abayobozi itangazamakuru no mu nyungu zabo njewe maze guhura n'abayobozi benshi abari abayobozi mu nzego zikomeye zitandukanye batakira abayobozi arakubwira ati iyo ugize ibibazo ukava ku buyobozi n'iki barakwibagirwa nta n'uwo wakwegera ngo agire icyo akuvugira urumva ko biri no mu buyobozi bwabo uzabaze n'abari bari muri leta bagahunga cyangwa uzagenda ubaze Jacob Zuma muri South Africa yavuye ku buyobozi n'iki ubu ngubu bamufasha bakamuha mikoro nitangazamo kuko ryigenga iyo uvuyeho hakagiye kurenganya wari mu buyobozi yatangazamo kuri wararipkinagije uburu kuvugira iyo urenga nyijwe ntatangazamo kuri rya kuvugira ubihomberamo twese tubihomberamo so nta muntu utungukira ku itangazamakuru ryigenga itangazamakuru rivugira abaturage itangazamakuru rituma ibintu bitagenda bigaragazwa kugira ngo bihinduke itangazamakuru rero ntabwo biri mu nyungu z'abanyamakuru cya kabiri ntabwo itangazamakuru ari ikintu giciriritse nicyo gituma ugiye kureba mu bihugu byateye imbere usanga ahubwo hari n'amategeko abuza yuko inteko ishobora gushyiraho itegeko ribuza ubwisanzure ida bw'itangazamakuru cyangwa bwo kuvuga kuko ibintu byose bikorwa ku isi nta kintu na kimwe ku isi cyari cyakorwa kidashingiye ku mitekerereze iyo utekereje wari wabona umuntu ugiye gutekereza wari wabona ugiye gutekereza ukavuga uti kambe ndetse gutekereza igitekerezo kambanze nsaba umukuru w'umudugudu ampubwo uburenganzira ni karemano gutekereza ni karemano ariko ntacyo byakumarira ibyo utekereje utabisangije n'abandi ngo urebe niba ari igitekerezo kijyanye katuvuga ngo gukora urukingo rwa covid ngo ugisangirane n'undi mu scientist ngo mubiganireho niho hava ubukire mu bitekerezo no kubisangira no kubigiraho umuntu rero utekereza ngo urutangazamakuru ni ibintu biciriritse ntabwo azi amateka y'ukuntu ibihugu bikira n'ukuntu bikena ibihugu bikira iyo mbere na mbere babanje kumenya yuko inkomoko y'ubukire ari imitekerereze ibyo utekereje ukabisangira n'abandi hanyuma ibyo bitekerezo mukabikuramo ibintu mukabikuramo ubukire mukabikuramo ibyogajuru mukabikuramo inkingo cyo gutekereza gutangazamakuru ari ikintu giciriritse ashobora kuba atazi ibyo avuga ikindi nshaka kuvuga nuko ibi ngibi by'itangazamakuru kwigenga cyangwa gutekereza ko bitagenda ntabwo ari ibintu bireba abayobozi gusa kuko ntabwo jyewe ndi mu bantu batekereza yuko uburenganzira babuguhera ubusa ku isahani
Aha, uburenganzira cyane cyane bwo kuvuga no gutekereza no gukora itangazamakuru urabukora ahubwo hakagira ahubwo ubukubuza wabikoze. Ntabwo ari ikintu ngo businteza yuko hazagira igihe abayobozi bagakora inama n'abanyamakuru bati kuvuye umunsi rwose uburenganzira burahari ijana ku ijana mugende mutangire. Aha, ni ibintu mugomba guharanira. Icyanyuma yewe ntabwo ntekereza yuko ari akazi ka Leta gukiza itangazamakuru. Ni akazi k'ibitangazamakuru n'abashoramari gushora imari mu itangazamakuru bagahemba abanyamakuru neza bakagira za strategies bigira bishobora kubageza ku bukire ku gukiza ibitangazamakuru byabo. Ahubwo ni akazi ka Leta kutivanga mu mikorere n'imicuruze y'itangazamakuru. Kuko ushobora kuba Leta ntigomba kuza ngo ibahe amafaranga y'ubusa, ariko niba wishakira abamamazi wawe ugiye ku isoko ntihagire uwivanga uri muri Leta ngo uyivange mu kazi kawe, babareke mukore iki mucuruzi. Je ntabwo nanatekereza yuko Leta igomba gushyira amafaranga mu by'amakuru byigenga, ahubwo Leta yashyira amafaranga gusa mu itangazamakuru ryayo arabiye, hanyuma na arabiye ikayibwira ava ku isoko. Kubera ukuntu isoko ryacu riteye ni ritoya, iyo murihuriyeho na arabiye ubusa urumva jyewe nanjye mbaye namamaza nareka Radio Rwanda nkaza ku Mubavu. No, ariko Radio Rwanda banayiha n'amafaranga ivuye mu misoro yacu. Arabiye itanga ikura amafaranga, bayiha amafaranga ya buri munsi ya bizi. So nta kuntu rero waharabiye amafaranga avuye mu misoro yacu hanyuma ukananamubwira ngo ahurire ku isoko nawe wigenga ngo muhangane, ntabwo wabishobora. Cyane cyane yuko iyo unavuzwe kuri radio na televiziyo y'igihugu ubuzi ko abayobozi bagukurikiranye baravuga bati rwose ni ugezweho, uri n'umuntu mwiza, n'itangazamakuru rya Leta rirakuvuze, urumva nange sinaza ku Mubavu arabiye nayo muzanye, urumva najya he? Ntabwo nazi wawe arabiye hari, kandi nzi yuko abayobozi benshi iyo bareba nta buryo bushobora gukorwamo. Uko buriya iyo turebye nk'ikigo nka Google iyo ukoranye nacyo ntabwo gishingira ku bushobozi bwawe no kuvuga ngo, ahubwo bashingira ku bantu bagukurikira. Nta kuntu bishobora kuba fair cyangwa mu buryo bwiza noneho ba bantu bakajya bavuga batari ko Chronicles ifite abantu bayikurikira wenda bangana gutyo, bari abantu bose simbakeneye. Umubavu ufite abantu bangana gutyo bose simbakeneye, reka mbaye nkurikije n'ubushobozi bwabo. Atari uburyo bwo gukora nko kwamamaza nk'uburyo bwo kwiyabonesha, ahubwo kurenza gushaka gukora business. Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Ugomba kumenya yuko Google yubakiye ku byo bita imikorere y'isoko. Ishingiye kuri principe z'ukuntu ubundi soko n'ubucuruzi bikorwa. Aho ujya kwamamaza ahantu cyangwa ugaha umuntu akazi, apana yuko umukunda cyangwa wamugiriye impuhwe cyangwa uri umuntu mwiza, aho uko biri mu nyungu zawe. Impamvu rero Google cyangwa YouTube baguha amafaranga bakurikije abarebye inkuru yawe, nuko bazi ko buri muntu uje kuri urwo rubuga ari isoko ni umuguzi. Iyo ufite rero benshi abaguzi benshi, urumva ko Google kuko idashingiye ku mbabazi, idashingiye ku mutima mwiza, ishingiye kuri profit, ku nyungu, ufite abantu benshi iraguha menshi. Nicyo nahoze mvuga na Leta hano itangazamakuru ryigenga igomba kuritandukanya n'irya Leta. Hanyuma ku isoko ryari indi rishingiye ku bucuruzi rishingiye kuri profit akabareka mugahangana. Ntimuhangane n'umuntu rero ufite ingufu, kuko Google ntawe uzasanga yatoranyije ikamuha kuri bije yayo amafaranga ari ku ruhande hanyuma yagaruka ikavuga iti ubu ngubu mwagaho mutangiriye uyu ni umuntu wanjye nkunda cyane, kuri bije yanjye muhayeho miliyari imwe hanyuma n'udusigaye ngo mukore competition. Google iravuga nzaguha amafaranga bikurikijwe n'umuntu warebye inkuru yawe.
bikurikije n'umuntu waje ku rubuga rwawe niko n'itangazamakuru hano rigomba kumera kugira ngo bimere gutyo ni decision ya leta nibyo bita icyemezo byo icyemezo icyemezo cy'imari byo bita fiscal decision icyemezo kijyanye n'imari y'itangazamakuru n'amafaranga ajyanye ni ikintu ni politike ya leta igomba kuvuga iti ibitangazamakuru bya leta dushyiramo bije dukuye mu misoro tubikuye ku isoko hanyuma ibitangazamakuru bindi byigenga twemereye gukora byibeshejeho abantu bazaza bamamazayo bitewe n'ababakurikira bitewe n'inyungu zabo niba w'umubavu abantu bareba televiziyo yawe barusha abareba televiziyo yacu The Chronicles wa undi wamamaza kubera ko ashaka kugera ku baguzi benshi azazi wawe izo iyo principle nahiyo wabivanze kuko arabi ifite n'ibikoresho nanone byaguzwe bivuye mu mafaranga y'abanyarwanda ifite iminara myinshi ifite infrastructure kugira ngo iza competing ituma habaho mu cyongereza cyo bita market distortion ituma kuko mu nka Google kunikora na YouTube ishingiye ku byo muri economy twita ukuboko kw'isoko kutagaragara ukuboko kugenga isoko kutagaragara kugenga umuguzi n'umugurisha kurahari urajya kugura ikintu Google iraza kuguha amafaranga menshi ikiyoboye ari abantu bareba televiziyo yawe nico uko niko kuboko guhari n'umuntu araza kuza kure kujya kuri video yawe kandi hari ama televiziyo yandi menshi agatoranya wowe kubera kalite ya ikiganiro washyizeho ariko iyo bidahereye kuri ibyo bintu uko kuboko kutagaragara iyo uko kuboko kutagaragara ukongiye imizini ngufu za leta isoko rirapfa niko rero n'iryo mu Rwanda rimeze ntabwo umuntu ajya kureba televiziyo nyarwanda RTV kubera kalite ntabwo yamamaza yo gusa kubera ibyo ahubwo ari ushobora kwamamaza yo kubera yuko batekereza ko iyo wamamaje kuri televiziyo nyarwanda ugaragara nk'umuntu mwiza ushyigikiwe leta na business barayishyigikiye wakwamamaza ahandi bakavuga bati ufite abantu bangahe cyangwa biremewe simbizi so nkibaza rero yuko kugira ngo nako tubigereho uko kuboko kutagaragaye kugenga umuguzi n'umugurisha kugenga ureba televiziyo guhitamo gushyiraho Umubavu TV cyangwa RTV ibyo ngibyo abikore akurikije cyangwa kwamamaza kuri RTV cyangwa iwanya bikore akurikije logique y'inyunguze inyungu zo kureba amakuru ari karite no kwamamaza ahantu uzi ko abaguzi baba ruhuza kubasanga ubundi nicyo kigenga isoko ahandi iyo hajemo izo distortions ugasanga leta ishyizeho ibiciro isoko rirapfa ubona leta yiteguye kuba yakora ibyo bintu ku buryo isoko ryaboneka ry'itangazamakuru ikabihagarika ibyo gushyira amafaranga muri Arabiye cyangwa se bakanayashyiramo ariko abamamaza bakabakuraho kuko tujya tubibona ku mateleviziyo akomeye sindabona kuri Al Jazeera publicity wenda ya Coca-Cola ni ikomeye wenda ibyo mbibona nko ku yandi nka za Canal Plus niho nshobora kubona ama publicity nkayo televiziyo zikora ubucuruzi ariko izikora politike cyane nkunze kubona ko zitajya zigira ama publicity birashoboka ko icyo kintu cyakorwa nko mu Rwanda ukurikije n'amateka ntabwo nibaza yuko batandukanye abantu bamamaza kuri Super Sport cyangwa ESPN ama televiziyo cyane cyane akora sport ntabwo atandukanye cyane n'abamamaza kukatuvuge nko kuri CNN cyangwa SNBC cyangwa aya mateleviziyo akomeye ahubwo icyo navuga nuko niba ukurikirana neza bishobora kuba bihenze cyane kugira ngo wamamaze kuri aya mateleviziyo akomeye ariko nabyo birashoboka hari benshi bamamaza kuri CNN cyangwa Fox News kandi ugasanga banamamaje kuri ESPN logique igenga abamamaza bakorera ku isoko aho umuntu ajya kwamamaza ahantu
ikimugenga icyakurikije ari uko azi yuko abashaka kugera haza kubageraho ntabwo ari imiterere y'igitangazamakuru ahubwo icyo gitangazamakuru kugera kuri bande nkibaza rero aho byahandi bya bitandukaniye nuko aya masheni y'imikino agira abayikurikirana benshi aba nk'abantu bakurikirana football barenze billion nta televiziyo nimwe ku isi na CNN na BBC irebwa n'abantu barenze billion nkibaza rero ko hari aho bitandukaniye ariko logique yo kwamamaza nimwe ugahitamo uza kwamamaza bitewe n'utekereza kuza kuhasanga hari ibyo twavuze cyane cyane bigendanye n'ubwisanzwe bw'itangazamakuru na demokarasi nitwabishimangiraho neza ku kijyanye na opposition cyangwa se ku batavuga rumwe na leta ubusanzwe ubundi leta abo bantu zirabakeneye no kuvuga ngo leta zirabakeneye hanyuma se leta yo nibande so katuje kwintangiriro leta ikomoka ubundi leta yakomotse kuca ari na ngombwa niho uzamenyera yuko niwe ikintu cy'ikibazo cyawe twagisubiza ugiye kureba amateka ya leta abahanga batubwira yuko leta ikomoka muri consensus y'abaturage ngo bigeze kwicara rimwe basanga bose bafite uburenganzira bungana ariko kubera yuko ibintu bihari ari bikeya ugasanga birirwa babirwanira katuvuge nkawe wabona waba ufite umuyembe cyangwa inanasi na njyewe kuko cyangwa uyu musore wawe kuko afite ingufu zirusha izabo kuko nta uba mwahaye uburenganzira bubasuma ngo abafashe akagukubita akagukuraho iki umuyembe cyangwa kambishyire mu bintu abanyarwanda benshi bazi leta ikomo icyo gihe leta itarajyaho abantu bose bari bafite uburenganzira bungana ku buryo iyo wasangaga umukobwa nkawe ugasanga umukobwa mwiza kumva uramukunze ntabwo hariho ibyo gusaba waramuteruraga ukamushyira ku rutugu kwiruka ukagenda ariko wahura na Yohani akurusha ingufu kuko mwese mufite uburenganzira bungana akagukubita akamugukuraho nawe yahura na Yozefu nawe amurusha ibigango akamukubita akamukuraho cyo gihe batubwira yuko ubuzima bwari bubi cyane abantu baravuga bati nubwo twese dufite uburenganzira bungana kugira ngo tugire ubuzima bwiza burambye butuma tubaho neza uburenganzira bwacu bumwe katubukateho tubuhe uzaza udufasha gutuma ibyayo batabitwara nicyo gituma leta ya mbere yatangiye ku bintu bijyanye no gushyiraho umutekano na order irinda ibintu byawe n'abantu bawe n'ubuzima bwawe so iyo leta rero ishyirwaho n'abaturage abo baturage ni nabo bashobora gukora iki kuyikuraho none dusubire kuri wowe leta se niyo igomba guhitamo uwo bahatana aha leta ikomoka mu baturage nabo bahatana bari mu baki ntabwo ari leta rero ihitamo cyangwa ikabyemera cyangwa ntibyemere iyo ngiyo ibikora gutyo iba ari Iy'Igitugu leta na opposition n'abandi bari muri societe bashaka kuza ngo babe leta bayobore ni byiza kuba bahari kubera none impamvu eshatu nta muntu n'umwe udafite uburenganzira nicyo bivuze kuri umuturage citizen bivuze ko ufite uburenganzira nubwo kujya mu buyobozi ntabwo ubibwirwa na leta ubihabwa n'itegeko fini cyambere waba uri muri leta waba utayirimo nta utashaka kujya ubishatse wabigira te opposition rero ntabwo ari ikomoka mu bushake bwa leta ikomoka mu bushake bw'abaturage mu miyoborere igezweho y'iki gihe ikomoka mu itegeko nshinga ry'u Rwanda niba wararisomye uzareba ryemera amashyaka menshi ryemera amashyaka menshi kubera ko abanyarwanda nibaza ko ari ibintu byabafasha kugira ibitekerezo bitandukanye so kuvuga rero ngo ni ibyemera cyangwa ntago ibyemera itegeko nshinga ritandukanye ritandukanye n'icyo gitekerezo ariko hariho n'indi yerema ijyanye n'uko kugira abantu batari muri leta bakurikirana ibyo leta ikora bakagaragaza ibitagenda n'ukuntu byakorwa neza ni ibintu byiza kuko bituma leta ikora neza izi ngo hari uwo bakompitinga hari uwo bahatana niyo adakora neza uyu nguyu yatubwiye agenda akora neza so rero kugira ngo tugire n'iterambere rirambye
amahoro arambye guhatana ku buyobozi ni ngombwa kandi ntago mwahatana muri mu ishyaka rimwe riri muri leta gusa ni byiza no kugira abatari muri leta kandi bakagira icyo bavuga mu Rwanda bakunze kuvuga ko nta opposition ihari rimwe na abaturage abo tuganira n'umubavu barahari rwose barahari b'abanyarwanda bavuga bati nta opposition ihari mu Rwanda bakabishigira bakavuga bati nka Dr. Frank Habineza ukuriye Green Party ko yagiye mu nteko ishinga amategeko ariko atari umwopoza abandi bakavuga bati nta ubona ko nta opposition ihamye mu Rwanda ishobora kubwira leta iti ibi mwakoze sibyo ni mu bihindure cyangwa se turabona twebwe byakorwa gutya bamwe bakanavuga bati hari umwuka wa demokarasi ariko bumvikanyeho y'ubudasa bw'abanyarwanda bitewe n'amateka none umuntu akibaza akavuga ati opposition koko ntayi hari mu Rwanda kuko tumaje kubona kikenewe iyo urebye mu mboni za ubona ihari icyo kibazo cyane none turagishyira mu bintu mu bice bitatu turabana twibaze opposition ni iki iyo tuvuze opposition mu buryo butarimo amaranga mutima mu buryo bwo kuvuga ariko udashaka kugira ngo guteza akaduruvayo guteza ntuze babyita ubwega mu buryo bufatika opposition je uko mbizi n'abantu bize science politique uko babikora naho demokarasi uko cyo bivuze bivuze umushinga wa projet utandukanye n'uri muri leta bivuze yuko leta iriho ijya kwiyamamaza iryo chaka rijya kwiyamamaza ryari rifite projet ya societe byereka abanyarwanda riti murebe muri ikonome tuzakora ibi nibi nibi ko aribyo bizaduteza imbere murebe muri sosiali nibi aha tuzabakorera ibi hanyuma ayandi mashyaka nayo yari afite imishinga ya sosiyete abanyarwanda batoranya mu umwe ariko bitavuze yuko iyindi aya maproje y'aya mashyaka yandi adahari cyangwa atashyirwamo ingufu akaba meza so opposition ubundi kuri jyewe bivuze amashyaka cyangwa ishyaka rishobora kuba riri hanze ritari muri leta rifite proje ya sosiyete itandukanye n'ishyaka riyobora so twakwibaza wowe uri umunyamakuru bimazemo igihe kinini hari amashyaka ujya ubona afite imishinga ya sosiyete ku buryo bw'imyubakire ya ekonomi imyubakire ya politiki sosiyali byerekana atandukanye n'ishyaka riyobora icyo ni ikintu uza kunsubiza cya kabiri tugomba kureba ayo mashyaka ngo badukurikiye baradusubiza ko ikindi tugomba kureba kijyanye n'ikibazo warubajije ayo mashyaka akorera ahantu abize science politique bavuga yuko buri gihugu kigira systeme politique imyubakire y'urubuga rwa politique y'ukuntu ubutegetsi amajwi yanyu aba intebe mu nteko ishinga amategeko aba intebe muri presidence hariho rero systeme politique usanga zemera ko ishyaka ryatsinzwe ryatsinze amatora ririharira ubutegetsi bwose hari naho nko mu Rwanda mugira systeme politique uzasoma itegeko nshinga birari bivuga ko systeme politique mwiyemeje muzaza mugabana amashyaka azaza gabana ubutegetsi ku buryo ishyaka ryabonye nibura 5% mu kwiyamamaza kw'abajya mu nteko ishinga amategeko rizaza rijya no muri executive rikabona imyanya muri leta nibura 5% bivuze iki ntabwo bivuze ngo ya mashyaka yabonye 5% akabona imyanya ya politique muri leta na rya rindi ryabonye presidence ndetse itegeko nshinga ryacu rivuga yuko ishyaka ryabonye n'umwanya wa perezida ridashobora kugira 50% y'abagize leta cabinet
inama y'abaminisitiri ntago bagomba kurenza 50% ni ukuvuga yuko buri muntu buri shaka ryabonye 5% yabajya mu nteko rigomba kujya muri iyo muzi ako ntabwo bivuze yuko ayo mashaka areka ya mishinga yabo isinzira ahubwo rivuga yuko ubwo riri muri leta bimwe mu bitekerezo ya mishinga rirakorana niriyoboye rifite yabonye amajwi menshi bimwe mu bitekerezo biri muri iriya mishinga ijye mu bikorwa cyanyuma kijyanye n'ibi byo ngusobanuriye ari systeme politique aina na projet ya societe amashyaka ubundi yakaba yagira ahubwo bikorwa gute mu Rwanda wowe ni wowe umunyamakuru ni wowe ufite mikoro ni wowe ugera kuri abo bantu bari muri ayo mashyaka yose ubwo wambwira uti rwose ayo maproje arahari njya nyabona ndetse n'ukuntu ubutegetsi bugabanye nararebye abaministri aba FPR ni bangahe PSD PR Green Party ese ubwo wabimbwira kuko niwe munyamakuru oya nge ndi turi kuganira kugira ngo turebe ibitekerezo bya kuri iyo ngingo nge ndi kukubaza tu nta kugira ngo nyine dusobanure ubwo wambwira uti rwose societe ya projet amine projet ya societe zirahari nkakubwira nti imbwira imyemerere katuvuga ya Green Party ese wowe nk'umunyamakuru warabikurikiranye imyemerere ya Green Party itandukanye n'ya PSD cyangwa itandukanye n'ya FPR ukambwira uti rwose biratandukanye niyo bidatandukanye wewe ntabwo wavuga ko hari imishinga itandukanye simvuga ko bisa cyangwa bidasa ubundi ni kitangazamakuru biberaho itangazamakuru riberaho kumenya uruhuririkane rw'ibitekerezo byo bita ideoloji y'amashyaka uti iri ryemera ibi mu buryo bwa ekonomi politike sosiyali iri ritandukanye ryemera ibi niba dugomba gukira uti iri shyaka ryemera ibi ibi nibyo bemera ko dukoze ibi twakira iri ryemera yuko kugira ngo dukire ahubwo twakora ibi ibyo ngibyo bidahari rero iri opozisiyo wavugaga ni amagambo opozisiyo ntabwo ivuze amashyaka menshi ibuze umushinga urashaka gukora iki urashaka turakenye nk'u Rwanda turakenye imyaka 58 n'icyenda irenze tubonye independence hari abantu badafite n'ibiri ufite umushinga wuwe oke hariho ishyaka riri mu butegetsi byaduhaye umushinga ariko turacyari mu bukene hari andi maproje ya sosiyete izadukorera mu bukene uzi nicyo bivuze